Amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga, abirusha imbaraga. Ndashaka kubigisha kurwanya amajwi y'ibigeragezo. Burya ibigeragezo by'abantu mu isi ntibingana. Umuntu wese afite umusaraba we, umuntu wese afite igihondesho cye, umuntu wese afite amakuba ye. Burya ntukicara ngo uvuge ngo abandi bameze neza. Burya na ba bandi utekereza ko bameze neza, hari ubwo baba baguwe nabi, ariko bize kwikomeza ku Mwami Yesu. Iyo ugeze mu makuba akomeye, niwitoze kwikomeza ku Mwami Yesu, Satani aragusuzugura. Icyubahiro cyawe ni ukudahindurwa n'ibihe, ni ukugumana agaciro, ni ukutareka gusenga ngo nuko intambara zibaye nyinshi, ni uguhagarara mu mucyo w'Imana witangaza, ni ukugundira, kandi ni ukutibagirwa ijambo Imana yakubwiye, kuko Imana iravuga ikigendera. Ijambo riravuze ngo amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru aburisha imbaraga.